isembe ndata nanyuzwe n'ibihe by'agahehere byatumye ntuza nkanatimaza kuko nabonye urabiroza rwatumye nshinjagira gitore kubwo isembe ndata nk'umwiza wanjye nabonye impano isumba izindi izisumba zose n'agahebuzo iyo umukunzi utagira ukwasa usanga abasore bose basanga gitego niyitiye umwiza wanjye nyirijwe isamvu n'indoro nziza inseko nziza ikimero cyiza bihugu byahuguje abahungu wambere imfura no mu rukundo jyo gumitura umutima wanjye mwiza wanjye ndatiyonje umutima wanjye wifuje byinshi harimo wansangaje asa nawe agasendereza umutima wanjye ibyishimo bigarura bwa buyanja rugira yarabipfumba se byose mu byo nasengaga nsaba imana mu byo nayisabye harimo nawe ngo impiyo simbi basomba bose nayirasubizaga yitwa dawe kuko nayisabye umeze nkawe waje utabyizeye ko waba uwanjye unyiha wese ndanezerwa umfashe uko ndi ntiwanyangaje intambwe zanjye ubwo zibizawe urukundo twembi ruradusabye inkuru hanze ibaye ikimomo wambereye umwiza w'imico myiza cyo ngwino tugana hibera ibyiza inshuti umuryango baragushimye mwiza wanjye hogoza ryanjye mu byiza byose nigeze ntunga ibyo nagabiwe n'ibyo nahawe sinigeze mbona kuruta rwose we simbi ndata nk'umwiza wanjye mbe ishema ndatira batakuzi mfata ukuboko tugenda twembe nkumva mbikunze kuba umukunzi n'ishema nirata aho njya hose ndetse nkurata nk'umwiza wanjye iteka unanyuza ibyishimo byanjye ukanasira ibanga umubabaro wanjye none ndakwisabira ngo utuze ndetse sinibyo ugumye unature mu gituza cy'ugumya kuguteteje imana igenga ubuzima bwacu natwe tugenga urukundo rwacu kuva inurenze imisozi y'isi twanasagamba no mu mahanga tuzabe beza bubatse u rwanda wazanye byinshi ubuzima bwanjye wanatumye nkabya n'inzozi zanjye kuko wahinduye amateka yanjye byatumye ntunze ndatengamara no ku isi wanjye sinkizu yaza simbi ryanjye mwiza wanjye mareba atemba hamariburi nk'uko wansanganije urukundo umutima nkiyumvamo umutuzo nanjye nkukunda uruzira icyasha ngo ikimero cyawe kirabazonga bakavugishwa n'ubwo buranga ingendo yawe irangaza benshi nabuzwa n'iki kubyirata ngo ngumye mbaratira umwiza wanjye njye numva inkongi indemye imikoma ikibatsi cy'injuma mu gihumbi umutima uturagaramo igitutu byo nta gutuza uri kure yanjye kuko mba numva nagize impumu mwiza wanjye ndatira bose hari ubwo njya nterura ntazi iyo ndi ntiyaguhanze ibizi byose kuko yaguhagije mu buhanga ntiyaguciye umucuba na hato buri gicumbi cy'incuma ituze ukaba igicaniro cy'urukundo yarukwije itari uzironda ruzira icyona se cyangwa icyasha rurasagamba no mu nda yawe ntugashamange ngo urwikure ruragutatse bikakubera kandi ubwo rwose nyumva nkubwire gitega undondo y'ubwiza bwawe ntabisagamba kugeza bwije waje uri umwari w'ingeso nziza nsanga uri umwari w'ingero nshaka ndetse uba umwari w'ingeri yanjye nsanze uriho gusa ndatuza nkomeza numva ibihuzo ntura byatumye nsingiza iyaguhanze we yagusize uri ikibasumba mu byo natunze uruta umutungo mukunze utondagira urukundo uri simba indata uri umwiza wanjye isimbi ndata umuvugo wa Mr. Lucky.